Reka dushimire abakunzi ba Izo TV aho muherereye hose, mukomeje kutwereka urukundo mukanda subscribe, shares na like. Rihanna yongeye kuvugisha abakunzi benshi bakoresha imbuga nkoranyambaga nyuma yo kugaragaza amafoto yamamaza imyenda y'igitsina gore. Rero umuhanzi w'icyamamare Rihanna akaba umubyeyi w'abana babiri yongeye kuvugisha benshi ku mbuga nkoranyambaga nyuma y'amafoto mashya yasohoye yamamaza imyenda y'imbere ikorwa na kampani ye bise Savage X Fatty. Rihanna Reborn Fatty, umwe mu bahanzikazi bakomeye isi ifite, akomeje gukora ibishoboka mu guteza imbere ibikorwa bye by'ubucuruzi ari nako afata iya mbere yo kubyamamaza. Kuri ubu yongeye kuri korokoza nyuma y'amafoto ye mashya yashyize hanze. Aya ni amafoto ya Rihanna yambaye imyenda y'imbere ikorwa na kampani yise Savage X Fatty, yashyizwe ku mbuga zicuruzwaho iyi myenda y'igitsina gore. Kuva yashyirwa hanze, benshi bayagarutseho bitewe n'uko yongeye kugaragaza imiterere ya Rihanna umaze kwibaruka abana babiri b'abahungu. TMZ ivuga ko aya mafoto yagarutsweho, aho benshi batangajwe n'uko Rihanna agiteye nk'uko yari ameze mbere yuko abyara, mu gihe bamwe bavuga ko atigeze ahinduka mu miterere ye nk'uko biba ku babyeyi benshi bamaze kwibaruka. Bamwe kandi bavuze ko aya mafoto ari Photoshop atari uko Rihanna ateye mu by'ukuri. Ku rundi ruhande ariko, aya mafoto ya Rihanna yashyizweho akadomo ku byari byavugwaga ko uyu muhanzi yaba atwite umwana wa gatatu, nyuma yaho byatangajwe kuva mu ntangiriro ya Werurwe ubwo yaririmbaga mu Buhinde, benshi bavugaga ko agaragara nk'utwite. Dore amafoto ya Rihanna yavugishije benshi ku mbuga nkoranyambaga. Benshi batunguwe no kubona imiterere ya Rihanna nyuma yo kubyara abana babiri. Aya mafoto kandi asa n'ayanyomoje ibyavugwaga ko Rihanna atwite. Aya ni amafoto ya Rihanna yamamaza imyenda y'imbere ikorwa na kampani ye Savage X Fatty. Reka dushimire abakunzi ba Izo TV aho muherereye hose, mukomeje kutwereka urukundo mukanda subscribe, shares na like. Ndakwibutsa nawe uri kureba iyi video niba utarakanda subscribe, uyu ni wo mwanya wo kuyikanda kugira ngo ubashe kujya ukurikirana ibiganiro byacu bitandukanye ku munsi ku wundi gatanu ku kandi, maze urebe amakuru atandukanye kuri Izo TV.